Chuti namwe vanwe sidorana kuri Studio Umutware nongeye kubasuhuza. Nigiye we singira nkabo bikorwa Freeman turi kuganira muri uyu mwanya. Nkabo ngira ngo mwese mbahe ikaze neza no kuri Studio Umutware. Kuri mwebwe rero mucyaza kuri inshuro ya mbere ndagira ngo rwose mbahe ikaze neza ni muze mwisange kandi rwose mube mu rugo mwiyumvemo mu rugo. Kandi ndagira ngo mbabwire ntimwoke kwiyandikisha. Mukande hano hasi handitse subscribe, share, follow ndetse na kano kazogera. Muti kubera iki kugira ngo igihe cyose turi kubagezaho amakuru, igihe cyose twamaze kubategurira inkuru cyangwa se ubumenyi ndetse niyo turi kuganira live, mujye mumenya ko twaje, mujye mumenya ko turi live, muze dusangire ijambo kuko rwose turabyifuza. Nkaba kandi ngira ngo mbizeze nanabwire nti kuri mwebwe mukihaza kuri inshuro ya mbere namwe mwese mumenyereye. Igihe cyose mumbona hano imbere ya za kamera cyangwa se n'inyuma ya kamera, nje ndi mukuri, nje ndi urukundo kandi nje n'icyizere. Ibi ngibi nkaba ngira ngo mubikoreshe nk'umunzani mupima ibyo tubagezaho byose, ubumenyi dusangira namwe, amakuru tubaha, information zose tubaha, mujye muzishyira ku munzani murebe ko zifite ishingiro. Ikintu cyose mubona ko kirimo ikinyoma, kirimo itekinika, kirimo urujijo, mujye mufata kanya mubitubazeho. Aho mubona rwose twageswase mutunyomoze kumugaragaro, kubera ko nanjye ndi kubabwira kumugaragaro turi kumwe. Kandi ibyo mubona nanone turi gukora neza, ndabasabye ngo mukomeze kudushyigikira, mukomeze kudutera inkunga, tubigeze kure. Mboneyeho kandi uyu mwanya wo kugira ngo mbashimire mwese abakomeje kudufasha n'iby'agaciro. Uyu munsi rero nk'uko nari nabitangiye ejo, ndagira ngo dukomeze kuri iki kiganiro cy'impunzi. Ariko noneho uyu munsi ndashaka kuganira ku kandi kantu kamwe gusa. Icyo ndi gushaka kuganiraho ni ikintu nakwita kuba ingwate, kuba umucakara. Ndagira ngo tuganire kureba ibyo kuba abacakara. So ahangaha ejo kuri mwebwe mutakurikiye iki kiganiro, nari ndi kuvuga ukuntu ikibazo cy'impunzi mu gihugu kimeze nabi no hanze y'igihugu. Ariko ntago nabashije kuvuga ku kibazo cy'impunzi hanze y'igihugu cyane kubera igihe cyari cyashize. Ariko ndagira ngo nabyo tubiganireho gatoya. Ariko noneho uyu munsi ndagira ngo noneho tuze no kuberebera mu marinete cyangwa se mu birahure by'ubucakara, sibyo? Sinzi nimba abenshi mubizi, ariko maze igihe kinini mu mahanga, nakuriye mu mahanga ariko nanabaye no mu gihugu umwanya muto cyangwa se igihe gitoya, sibyo? Ikintu nabonye ni uko umuntu wese w'impunzi, yaba ari umunyarwanda, yaba ari umurundi, yaba ari uwo mu kihe gihugu, bose baba ari bamwe iyo mugeze mu gihugu, mu bindi bihugu bitari igihugu cyanyu, sibyo? Cyane cyane mu bihugu nabashije nko kugendamo ndetse n'ahangaha turi, nabonye abantu bafatwa mu buryo bwinshi butandukanye, mu buryo rwose butandukanye. Cyane cyane noneho iyo umuntu yamenye ko uri umurefugee cyangwa se uri impunzi, a refugee, bagufata nabi cyane cyane nk'ababa badafite icyo nakwita support system, nk'ubufasha buturutse muri leta cyangwa se ubundi bufasha bw'abantu bagombye kuba bari kugufasha kugira ngo wenda wiyintegre cyangwa se ujye muri ubwo buzima bundi bushyashya. Ibi nanone ndi kubaganiriza ntago ari nk'amateka umuntu asomye mu gitabo, ubu ni ubuhamya dufite, ubuhamya butugeraho hano muri studio, abantu batubwira ubuzima babayeho ugasanga nakumiro gakomeye. So mwebwe rero nk'abanyarwanda ndagira ngo mbabwire nti ni ukuri mwitondere ibintu by'ubuhunzi. Aho kugira ngo uhunge igihugu ni ukurwanya igitera ubuhunzi, kubera ko igihe cyose umaze kugera hanze, murebe muri abo bakurambere bapfiriye hanze, abo bakurambere bari mu Rwanda bavuga ngo noneho ubutaha bazapfira mu Rwanda, aho kugira ngo bongere basohoke, bazi neza ukuntu ubuhunzi bubabaza. Ariko noneho ubu ngubu isi yameze amenyo, isi irakarishye. Iyo uri impunzi hanze ntugire kirengera cyangwa se na kirengera ufite ari ya yindi itakwica ngo igukize. Akenshi biba ngombwa kugomba kwirwanaho
waba ufite amahirwe make ukaba ufite n'umuryango munini ugomba kurwanaho kuri abantu bose. Kugira ngo ubashe kurwanaho ku muryango uri impunzi hanze, nta bantu bashaka impunzi, bigenda bite? Akenshi ujya kubona ukabona umuryango wose wabaye umuryango w'ubucakara, w'abacakara. Uti Freeman ushobora no kuri kwegzagera cyangwa se gukabya, ntabwo ibindi kubikabya. Hari abantu tuganira abantu nzi, hari n'ubuhamya dufite, abantu bakora nk'abacakara kugira ngo gusa bashaka amarariro. Nta n'ibindi bashaka kugira ngo bashaka amarariro. Hari abantu bashyizwe mu bucakara kubera ko bagiriwe impuhwe za bihehe n'abantu bashatse kubafasha, wenda babavana mu kangaratete barimo, ariko noneho bakabwira ati kugira ngo twebwe tugufashe ugomba kuduha amafaranga, kugira ngo twebwe tugufashe ugomba kuduha uyu mugore wawe, kugira ngo twebwe tugufashe ugomba kuduha uyu mukobwa wawe igihe cy'umwaka, igihe cy'imyaka ibiri. Bishaka kuvuga iki? Barashaka gucuruza, bari gucuruza imibiri y'abagore, bari gucuruza imibiri y'abana b'abakobwa. Ubu noneho rero isi yameza amenyo, nibyo ndi kubabwira, basigaye noneho banacuruza n'imibiri y'abagabo. Abagabo nabo baracuruzwa uyu munsi. Ibi ntago turi kubivuga biri mu matamatama, kuko ndagira ngo mubimenye. Amikoro ni make. Ugera hanze nk'impunzi, bakamenya kuri impunzi, baragukanga, baragutonyora, bagukandagira ku nkweto. Nta kintu batagukorera. N'abagombye kuba bagufasha nabo akenshi nta mwanya baba bagufitiye. Ukagwa mu menyo y'intare zirekereje, ukagwa mu menyo y'imbwa zitegereje ko uturamuka gatoya bakakurya, kandi nta bintu byo kukubabarira bafite. Namwe se uyu munsi nimurebe, uri impunzi, ufite umuryango ugomba kutunga. Akarere wahungiyemo bari kuguha intica ntikize. Nugira Imana baraguha ngo kashitingi, sibyo? Muri ako kashitingi barakubwira ngo ntuzigere utaramuka, baze baguhe igikombe kimwe cy'ibiryo ngo nicyo kiza guhaza umuryango w'abantu bane. Mufite n'abana, wowe nka papa mu rugo, wowe nka mama mu rugo, bikagushobera, bikaba ngombwa ko utangira gukora ibintu by'uburara. Bya bintu ngo warize ntago biba bikibarwa, bya bintu ngo ufite za prestige cyangwa se ibyubahiro ntago bibarwa, bakureba nk'akandi gasimba mu nkambi. No muri ibihugu bindi bitandukanye ntavuze, bakureba nanone nk'uri agasimba, ntago bakureba nk'umuntu wuzuye. So umugabo baragufata bakagukoresha nk'ingorofani, umugore bakagufata bakakoresha umubiri wawe. Umunsi ku wundi paka umaze kubishyura, aho noneho ubashe kuza nk'impunzi, aho wakiriwe bakagushyiraho amakondisiyo cyangwa se amabwiriza akomeye, ku buryo udashobora kujya imbere ntunasubira inyuma, ukaba uri aho ngaho gutyo gusa. Ujya kubona ukabona umuntu yari umudogiteri mu gihugu cye, abaye impunzi, akazi konyine bashobora kuguha nk'umuntu w'agasimba ni nk'akazi ko kujya gukoropa ku isima. Wagira ibyago, niyo sima bakayikwima bakakubwira ngo noneho ugende ujye hanze, ujye ujye nko gufungura nk'urugi rw'abandi bantu, ujye ujye nko gukora ya mirimo itagize aho uhuye n'ibintu wigiye, ibintu ushobora kuba wabyazamo inyungu nk'umugabo mu rugo, nk'umugore mu rugo. Urasuzugurwa, uvanwaho kimuntu ku buryo bwose ushobora kubitekereza. Aya ntabwo ari amakuru, ubu ni ubuzima bw'Abanyarwanda, ubu ni ubuzima bw'abanyamahanga tuzi tubona buri munsi, b'abaturanyi babayeho gutyo. Abantu bumvaga biyubashye iwabo, abantu bumvaga ari bazima iwabo, ariko kubera bwa buhunzi binjijwemo ku mbaraga babayeho nabi cyane uyu munsi. Mutekereze nimba mufite abana uyu munsi,
abana bakabona mama wari wiyubashye mu rugo ari kujya kwicuruza kugira ngo abone amarariro. Umugabo akabona umugore we agombye kujya kwicuruza ku gahato kugira ngo agire ikintu azana mu rugo adashobora no kubyanga kubera ko ariko aba yahageze. Aya mahanga araryana, aya mahanga ameze nabi. Mwebwe rero muri gushaka kuvuga ngo reka duhunge tugende, yaba habagaho ikintu nakwita manual nk'igitabo gitanga amakuru nyamakuru mu karere umuntu yifuza kujyamo, cyangwa se bavuga ngo reka ntungire ahangaha, wabonye ukuntu ubuzima bwawe buzagenda mbere yo kugenda, ndakeka wafata imyanzuro itandukanye. Nkatwe dukuriye mu mahanga, hari ibintu byinshi twagombye kwadaptamo muri ubuzima bukomeye. Kandi mwibuke yuko nta gupfa kugera muri aya mahanga gusa. Kugira ngo uve nko mu Rwanda uje nko muri Amerika, mbifate nk'urugero, sibyo? Nibura ukeneye n'amafaranga yitike akugeze hano muri Amerika, amafaranga yonyine yitike. Ukeneye noneho na passport, ukeneye na visa. Uyu munsi mwese muzi akayabo k'amafaranga ukeneye kugira ngo umunyamerika azaguhe visa iza hano muri Amerika. Ariko none nimba ushaka kubikora nk'impunzi, uragenda ujye kubikwa mu nkambi y'impunzi. Kera kabaye za programu bita resettlement. Niba ugize Imana ukabona agatike bakakuzana, baragufasha umwanya muto, ariko utangira kuri zero. Ibyo waruzi byose buzima bwawe bwambe bwose waruzi ntago ubasha kubugira, ntago bakubona nk'umuntu wuzuye, bakubona nyine nk'umuntu uri broken, umuntu wamenetse, umuntu w'impunzi. Ubugomba kongera gutangira bundi bushya waka uburenganzira. Nta burenganzira ubufite nk'ubw'abandi banyagihugu aho ngaho buri. Ntabwo ari ibintu umuntu yakwishimira kuba impunzi. Nubwo bwose ushobora kuvuga ngo njyewe ndashaka kuramira ubuzima, ibi birarutana. Bamwe bati twebwe tumaze imyaka n'imyaka turi kurwana hano mu gihugu turananiwe. Nibyo koko? Sekibi ntarwanywa umunsi umwe gusa. Ariko rero noneho niyo mpamvu nkomeje guhamagara abagabo nyabagabo n'abagore nyabagore. Abakurambere baravuga ngo woe is a nation where a slave climbs up to the seat of the king. Bishaka kuvuga ngo ibyago bizira igihugu cyangwa se abaturage, imiryango, aho umuretwa azamuka akicara ku ntebe y'umwami. Ibi ntabwo ari igitutsi na gatoya. Ariko uyu munsi ibihugu byacu biyobowe n'abantu b'abaretwa mu mitwe, abantu badakunda igihugu, abantu bikunda banikundira inyungu zabo gusa. Udutsiko twenshi tw'abo bantu nuko tumeze. So abo bantu rero bahura noneho n'abanyamahanga bo bari muri business. Umunyamahanga akakwiga wese akareba umururumba ufite, akareba weakness ufite cyangwa se strength, akareba ubukomere bwawe cyangwa se intege nkeya zawe, ubundi akagupangira kugwira ati ibi nibyo ushaka reka nze mbiguhe, dore nange ibyo nshaka ngibiriye. Kubera ko tutagitekereza nk'umuryango, buri muntu yitekereza ubwe, kavuga ntizi n'ikindi nta kibazo, mu gihe mbashe kubona ibyanjye aka kayabo k'abantu nigashaka kagende kabe impunzi nta kibazo, ntacyo bimbwiye. N'ubundi se ko ndi guteseka bambamariye iki muri uyu mwanya? Murabona iyo spirit, iyo roho ya kigabo muto, y'umugabo gito, ndakeka ariko babivuga, cyangwa se umugore gito,
niroho iturimo muri iminsi bibabaje kweri kugenda ukagurisha umuryango wawe nk'abacakara rimwe na bene ntunamenye ko ari byo uri gukora kubera ko ntidusoma nongere mvuge nti biriya bintu biruta yasinye ninde muntu ushobora kubisinya mu mutwe ari muzima kandi uyu mugabo ni umugabo uvuga ko yubashywe umubyeyi mu rugo ni gute ushobora kujya gusinya ko umugore wawe ajya kumufata ku ngufu umuntu azajya za wabona komanze mu rugo rwawe ugasoka ukibwiriza umugore wawe atanabifitemo n'ijambo ndi kuvuga mu 2020 ntabwo ndi kuvuga nk'imyaka 30, 40, 50 ishize ibi ni ibintu biri kuba uyu munsi ku banyarwanda no ku bandi banyamahanga abagore bari gufatwa ku ngufu mu buhunzi bagatwita ntibabe banasho mbese umutekereze gutwita uzi neza ko umwana ari umwana w'umuntu wakugiriye nabi nubwo bwose umwana nta kosa yakugiriye ariko icyo gikomere ntago cyoroha kubana nacyo bisaba undi mutima hari ababyeyi benshi uyu munsi bameze gutyo muri ibihugu byose byinshi turimo ndetse no mu Rwanda barahari aba ba mama babaye ba mama ku ngufu batabigizemo amahitamo aba bana bazanye kuri isi nabo badakundwa nkuko bakagombye gukundwa abenshi ntibakundwa nkuko bakagombye gukundwa kubera uburyo bajemo ariko aba bana nta mpamvu yo kubanga nta kibi baba barakoze tugomba kubakunda nkuko akunda undi mwana wese ariko nzi neza ko ibi ntibyorohera umuntu byabereyeho akaba ariyo mpamvu twese nk'umuryango twakagombye kurwanya ubuhunzi mbere yuko bunagera ku banyarwanda mbere yuko bugera ku miryango mbere yuko bukugeraho tubuce turwanye ubucakara uyu munsi ubucakara ni business ikomeye ku isi hose waba uri umugabo waba uri umugore ntago bagutinya iri umugabo barakureba bagukoresha ibintu byinshi bitandukanye iri umugore barakureba gukoresha ibintu byinshi bitandukanye kubera ko nta burenganzira ugifite nk'ubwo wakagombye kugira uri iwanyu none uyu munsi aba bene wacu abavandimwe bacu twizeye ngo abari bo bayobora nibo bari kudutanga imyaka 500, 500, 600 ishize sinzi nimba mujya musoma amateka ya Afrika amateka y'ibi bihugu ngo murebe ukuntu abanyafurika bageze muri za Burayi muri za Amerika bageze muri Europe bageze mu Buhinde bageze muri Aziya mujye mubisoma murebe neza ukuntu byagenze uyu munsi dushobora kuba tudafite amapingo agaragara ariko hari andi mapingo y'ubundi bwoko akomeza ubucakara ngita ubucakara bwa kijyambere uyu munsi bikorwa uri gukorwa uri gukora ni ibikorwa byohereza abavandimwe bawe mu bucakara kubera inyungu zawe ku giti cyawe ndagira ngo mbabaze mwebwe mwese uyu munsi muri kugira nabi abandi bavandimwe b'abanyarwanda ndetse n'abavandimwe barundi kuko duhuje imico duhuje n'ururimi baratwumva turi kumwe nabo turi guhemukira imiryango yacu turi guhemukira ibisekuruza byacu nk'umwana ukuriye mu bucakara abone se na nyina babayeho nabi akabona ko ari bwo buzima agomba kubaho uwo mwana mureba umutima kurana ameze afite abana bakura birera kuko baba mama badahari ba papa badahari mu rugo kubera iki ko babaye bacakara
umugabo n'umugore bari gukora amasaha 20. Umunsi ufite amasaha 28. Bahembwa amafaranga make cyane. Ari ngombwa ko bombi bagomba gukora kugira ngo batunge umuryango. Ngo ni impunzi. Baje bahunga ibindi bibi. Ariko noneho si n'ubuhunzi gusa noneho bari gupfa bahagaze bose nk'umuryango. Ngira nawe ni gute uzabasha kugira ikintu utekereza wagiye gukora amasaha 20 usigiranye amasaha 4 gusa yo gusinzira. Nayo masaha 4 ntago uza kubasha kuyasinzira kubera ko ukeneye kumenya uko umwana wawe ameze nimba ufite umwana, ukeneye kubaza umugore wawe cyangwa umugabo wawe ukuntu umeze. Nibura municarane iminota 2 mbere yuko muhera mukagwa hasi ngo ejo muzasubire mukongera mukujya gukora. Abacakara bo mu Misiri ubanza bo baragiraga iminsi myiza kurusha iyo bamwe bafite uyu munsi. Ubu ni ubucakara bwa Kijyambere. Bamwe tubyita demokarasi, abandi bafite n'andi mazina babyita. Abandi bati twebwe ntago ari twe tubonye ducitse bariya abadiktatire, bariya abadiktator. Ariko utazi urugutegereje imbere yawe. Bavandimwe. Tuvugisha ukuri ku Banyarwanda, ku bavandimwe bacu bari mu gihugu. Ku bavandimwe bacu bari gushaka gusohoka mu gihugu kuko babuze uko babigenza. Tubishyire ku munzani. Aho kugira ngo usohoke iwanyu ubure uburenganzira bwayo. Bwose wakagombye kugira. No kugira ngo ube impunzi niki gifite agaciro kurusha ikindi. Kuki tudashaka kugira ngo tuburire imiryango yacu, turwanire imiryango yacu. Ntitube abaretwa, ntitube abacakara. Turwane hakiri kare mbere yuko tuba abacakara. Abasinzira ariko barwaniriye abandi babo, indi miryango yabo. Nta kundi byagenda. Umuntu wese ushaka kukugira umuretwa cyangwa se umucakara, aba yamaze kukwereka umurongo ari kugenderaho. Biba bigaragara, ntahaba ari kuguhisha. Ni ngombwa rero ko nawe umugabo nyamugabo n'umugore nyamugore mu rugo mugomba gufata indi myanzuro, mugomba kubitekereza neza. Nk'imiryango twicare tujye hamwe abagabo nyabagabo n'abagore nyabagore dufate imyanzuro ikomeye. Ntitwemerere imiryango yacu kujya mu buretwa, kujya mu bucakara. Kuko ubuhunzi ni ubucakara, ubuhunzi ni uburetwa bwa Kijyambere. Murebe abantu babaye muri izi nkambi imyaka 30, imyaka 20, imyaka 10, umwaka umwe. Badashobora kukubwira uko ejo hazaba hameze. Na gato, kuko ntago ibyo bitekerezo bakibigira. Nta ndoto bakigira. Babayeho nk'ibiti gusa. Babayeho ubuzima bubi, bazi neza ko ari bubi, ariko batazi iherezo ryabwo. Abenshi muri twebwe tuzi neza uko bamerewe, ariko noneho twarabikinze amaso. Kubera ko kubireba no kubyibitekerezo bibwabyo bikuvanamo ubukana, bikuvanamo imbaraga. Uhita unanirwa utaranatangira. Ariko ni ngombwa noneho rero ko tubisigasira tukabica, tuve muri iki kizeru. Iki kizeru cy'uburetwa, iki kizeru cy'ubucakara, iki kizeru cy'ubuhunzi. Niba ubuyobozi buriho budafashe ingamba ngo buri munyarwanda atahe, nibiba na ngombwa tugende tugerekeranyije, sibyo? Tube mu nzu tugerekeranye, ariko tube iwacu. Twihanganirane, tumenyane. Nimba ngo ukandagiye umbabarire. Niba untutse kubera umujinya, kubera agahinda nkubabarire.
tugerageze kumvana. Uyu munsi ari ikiganiro nindi kumva cy'abagabo bari guseseranya sana. Umwe ari kwita undi ngo uri interahamwe, ngo uri umwicanyi, n'undi nawe ngo wankotanyiwe ngo uri umwicanyi. Bagenda bahererekanya bose ari impunzi. Birababaje kandi biranasekeje. Bari hanze ni impunzi, baracyari kwitana interahamwe n'inkotanyi, abicanyi. Banyarwanda kweri. Wa mugani ngo uwaturoze ntiyakarabye, ariko ngenda byanze kweri. Niyo baba baraduhaye ubwo buruzi, tujye ku mugezi twiyoze, tubwihandure uko byagenda kose. Nimba twifuza ejo heza hazaza, nta kabuza ni twebwe tugomba kubyikorera. Nta munyamahanga uzaza ngo yiteshe umuretwa atashobora guhemba, adashaka guhemba, ajye guhemba umuntu umutwara 50% by'izo nyungu yishakira. Nta munyamahanga uzabikora. Niyo minsi turimo uyu munsi, kandi babikubwira ku mugaragaro batari no kubishyira mu matamatama. Mupfane iki? Mupfane umurimo? Mupfane icyo bashobora kukuvanaho? Icyo bashobora kukuvanaho cyose barakikuvanaho. Nimukajye mureba iyi miryango icicikanyije iri gushaka ibiraka mu mpunzi mu kuza kubafasha. Ni business kuri bo. Abenshi ntabwo bari muri business igira ngo igusubize mu isambu ryawe. Muri business uvuga uti ariko ubundi wahunze iki? Kuki wahunze mu gihugu cyanyu? Reka tuzane iwanyu turebe uko byifashe. Turebe nimba twabafasha ngo mwumvikane. Nta na bamwe bashobora gufata umushinga nk'uwo nguwo. Mwibaze muti kubera iki ibyo ngibyo bidashobora kubaho? Kuki bitariho uyu munsi? Nuko se bidashoboka? Ibihugu bifite imbaraga zo kubaza bakubona mu mwobo wihishemo ikirometero kigana hasi. Ubwo bushobozi urabona babushatse kubukoresha bagufasha ngo uve mu buhunzi usubire mu byawe, wongere ujye mu buzima bwiza, ubuzima buberanye n'umuryango. Urabona ibyo bintu byabananira abatwita ko bafite imbaraga n'ubushobozi? Ndabarahiye ngo ntago ari ikintu cyabananira na gatoya. Ariko noneho twebwe noneho nk'abanyarwanda uyu munsi tumaze kuba abanyarwanda benshi bafite ubushobozi, twagize amahirwe yo kwiga ibintu byinshi bitandukanye, tubyigira noneho hano muri ibihugu by'amahanga, tumenya neza uko ibihugu bikora, turabakorera, turabatunganyira. Ariko twibagirwa ikintu kimwe, ntago twikorera, nta bintu dupanga nk'imiryango nk'abanyarwanda, nta nubwo tuba dushaka no kumenyana. Ahubwo ibyo biri mu nyungu zabo dukorera. Niba nje nawe tudashobora kwicarana ngo tugire ikintu twakora, ariko nkagenda nkajya kugura imbunda, nawe ukajya kugura imbunda kuri aba bantu bene wacu baducumbikiye, noneho nkaza nge nawe tukarasana, cyangwa se tukarasa imiryango yacu kubera ko wansesereje nanjye nagusesereje, kubera ko nagututse nguri interahamwe nanjye ukantuka ngo ndi inyenzi, nkaza nkakumara nawe ukamara. Bitugize ubuhunzi uyu munsi. Izi ngaruka zigeze ku bana bacu, ku babyeyi bacu. Mubitekerezeho, ibintu ntabwo ari ibintu byo gukina. Nubwo abenshi murashonje, mufite umururumba w'imibereho, birumvikana. Ariko noneho turebe ko uyu mururumba dushobora kuba dufite twese ufite inkomoko y'ubuyobozi bubi buri mu gihugu. U Rwanda ruracyari ruto,
hafi kugira imyaka 60 y'amavuko nk'igihugu cya Repubulika cyangwa se abari ko nabivuga hari ibintu byinshi uyu munsi twakagombye kuba twarahinduye ariko kubona tutarabihindura abenshi ntimukomeze kwitwaza ngo turacyari bato ngo turacyakeneye kuba developed kugira developoma ngo amajyambere bishoboka bite ko hano muri Amerika muri ibihugu bindi mujyamo bitandukanye ushobora gukora iyo bwabaga ugasunika amajyambere yabo ariko amajyambere yawe ntubashe kuyasunika ugashimishwa no kuba uri impunzi yo kuko ufite ikiringiti ufite ahuba wagira imana ukava mu nkambi ukava muri shitingi ukajya mu nzu nyanzu ukifatira ubundi bizima ubundi ukibagirwa iwanyu neza bigashira kuko nyine bwa bukomere wavanye iwanyu ntura bwihandura bavandimwe ndabasabye kweri tuve mu buretwa tuve mu bucakara bwa bugumubiri cyangwa se ubwo mu mutwe uyu munsi turuzuye n'uburetwa twirebe nta mpamvu nimwe uyu munsi yo kugira ngo nze ngo ngutuke ngo handagaze nkugirire nabe nzi kuri umuvandimwe wanjye kubera yuko gusa hari umuntu wambwiye ngo uri inyenzi cyangwa se uri intera hamwe ngo ni ntakwicuraza kuza kunyica nkabyemera neza nintava ahangaha uranyica nkajya kuba impunzi hanze nta isambu nta umuryango nta bavandimwe nta ibintu byose narinzi kubera yuko hari umuntu umbwiye ngo uraza kuza kunyica cyangwa se ukanabona aribyo nkabona ko kuje kunyica nkaruvamo nkahunga kubera iki turi Kanyarwanda twese igihugu ni icyacu mu bitekerezo hari gahunda nyinshi zose zigamije kutuvana mu gihugu namwe mwese mu kirimo muri uyu mwanya hari gahunda zihari zo kubahindura abimukira kuba impunzi ubaye umwimukira ntubukiri wawe isambu size harunduza kuza kwijyamo nabyo tuzabiganaho mu buryo burambuye ariko mucubwenge mumenye iyi minsi turimo munimenye nk'abavandimwe nk'abanyarwanda twese dukomoka kuri Kanyarwanda twaba turi gushwana twaba turi kurwana twaba tumeze gute nimwibuka ko turi bene Kanyarwanda amahane yose intambara zose twagirana dushobora no kuzikemura nk'abana ba Kanyarwanda dufite amaraso amwe dufite rwose amaraso amwe kubw'ibyo rero reka ndekere ahangaha ndabiza benshi mama mushaka kuntera amabuye ngo uyu mwana none ubanza agiye gusara ariko ibindi kubabwira bindi ku mutima ibindi kubabwira hari abavandimwe n'inshuti babaturanye b'inshuti dukorana babaretwa uyu munsi hano muri Amerika ndetse no mu bindi bihugu bagurishije ubuzima bwabo kugira ngo bagere hano muri Amerika bagurishije imiryango yabo kugira ngo babashe kubaho undi mwaka umwe mu gihe cyose batarigobotora ubuzima bwabo nubwo undi muntu ibi ntabwo ari amateka ibi ntago ari ugukabya ubuzima nyabuzima bw'abantu bameze nkanjye nawe bamwe muhura nabo mu muhanda bakagusekera bimereye neza ariko barababaye bafite umutwaro ukomeye rimwe n'imwe badashobora no kuba wakubwira kuko batinya ko nyir'ubuzima bwabo nyir'ubugwate abimenya ashobora kubagirira nabi none natwe turi gufata esanse tukayimena ku muriro ubundi tugafata ikibiriti tugacana tuve muri ibi ngibi by'ubuhunzi tubiveho turwanye umuntu wese utwohereza mu buhunzi
yaba ari umunyarwanda urimo imbere umunyarwanda uri hanze cyangwa se n'aba banyamahanga nabo bose ababifitemo akaboko mubige mubamenye tumenye abari bo tubigobotore nta kundi byagenda nimba iki atari ikintu wavuga ngo ndemera nsinzire ariko mbona umuryango wanjye wigobotoye sinzi ikindi nakongereraho so reka ndekeraho nsimba tera ubwoba nongere mbashimire cyane mwebwe mwese mubashe gukurikira iki kiganiro nkuko bisanzwe rwose murakaza neza mutanga ibitekerezo byanyu hano ariko mumenye yuko imbaraga zose ufite uko zingana kweri ni imbaraga ntukirebe ngo wumve ko nta gaciro ufite hari umuntu uri kukureba akakubwira ngo nta gaciro ufite ntukaje nawe umuha iryo jwi ufite agaciro gakomeye uyu munsi turagukunda uri umuvandimwe wacu abari kukwangiza bose abakugiriye nabi abakugiriye nabi bagire nabi imiryango yanyu harimo abanyarwanda tugifite umutima harimo abanyarwanda tugikunda harimo abanyarwanda tukikwifuriza ibyiza turahari muze mutugereho mukoreshe aya matelefone yacu izi za imere zacu mutugereho tumenyane namwe ibi tugomba kubivamo nitwe twenyine tugomba kubyivanamo ntago abanyamahanga bazabituvanamo nitwebwe tugomba kubyikorera so nongere rero mbashimire nige wisingira nkabo bikorwa Freeman hano kuri Studio Umutware ndabakunda mwese bana bakanyarwanda bavandimwe ndabakunda ibi ni urukundo n'urukundo ruri kunjyana n'urukundo runsunika imbere nta kindi kinsunika imbere ndashaka kubona ejo heza hazaza hawe no muryango wawe ukomeze kose waba warangiye nabi ejo hashize ibyejo ni ibyejo hashize uko bimeze kose hindura imitekerereze yawe urebe ejo heza hazaza ubashe kubona ko ntago ushobora kwigira urumwe cyane uri gusenya ntibishoboka na gato ndabashimiye mugire umunsi mwiza mwese kandi Imana ibane namwe na ubutaha.